Ni umugabo waryamanye n'abagore barenga ngo 400. Twaherukaga kumva bene ibi bintu mu nkuru za Bibiliya z'abitwa ba Salomo ngo na ba Dawidi. Mu gufata ya kompiyuta cyangwa ya telefone ngo ushakemo amakuru y'uburyo amafaranga yanyerejwe, uguye kuri videwo y'umugore wawe ari muri abagore b'abavandimwe be n'abagore b'inshuti ze bose banyuze kuri iryo bagiro. Donc il filmait à chaque fois qu'il faisait les biboles. Kandi ngo uko yabaga arimo kubikora les biboles nyine, yabaga arimo gukora izo ibyo biboles, ngo à chaque fois qu'il faisait les biboles, il filmait, yabafataga amashusho. Amashusho. Ngo atunze ikintu bita uruziramire, ngo yewe ngo yifitiye uruziramire, ngo ntabwo afite ibintu nk'iby'abandi bose, ngo afite uruziramire rugera ku mavi. Uwo mugore ni Les gens là ont vu dans